Alongside Chris Yeah. Serious Boys ku mutima. Yeah. Yes, reka nagire musuhuza aho uherereye hose mu Rwanda no hanze yarwo. Nk'ibisanzwe, ngende Wickress, ambasaderi w'abadiyasipora abaherereye mu Rwanda, by'umwihariko mu mujyi wa Kigali, imirenge 30 yose igize u Rwanda, ndabasuhuza cyane. Natinzemo cyane, duhite twigira kuri ba badiyasipora bacu. Waba uherereye i Burundi, i Buganda, Tanzania, Malawi, Mozambique. Ntabwo nakwibagirwa muri Zambia, hano iyi radiyo yacu ubu ngubu iherereye. Abadiyasipora mwese muherereye muri Zambia, ndabasuhuza cyane. Abari za Mutendere, abaherereye ku Mujamayika, mumeze fresh. Ndakubona Devi, ujya uturanguza urwarwa. Uyu Devi ni umudiyasipora uturanguza icyo bita Black Label n'izindi nzoga nyinshi ziba hano muri Zambia. Okay, natinzemo cyane rero. Ubu mwatangiye kwibaza muti: "Wikiresi atuzaniye ibiki aha kuri Sirius TV Radio Show?" Aba ari amakuru yizewe, amakuru agezweho, amakuru azira ibihuha. Njye ndacyari Wikiresi, ambasaderi w'abadiyasipora. Kuri uyu munsi nkuzaniye inkuru y'uwo bita Alliah Cool. Uyu Alliah Cool nta muntu utamuzi. Niba utamuzi, ugiye kuri telefone yawe cyangwa se kuri kompiyuta yawe, usearchinge Alliah Cool. Ni umumama wamenyekanye cyane hano mu Rwanda. Uyu mumama rero, njye ntabwo nari nzi yuko ku bwiza bwe afite bwatumye yamamara, ya miterere ye myiza itangaza benshi. Ntabwo nari nzi yuko hageretseho n'umutima mwiza nk'uyu nguyu. KFTV Studio. Yeah. Whoa. It's Wickress alongside Chris Yeah. Serious Boys ku mutima. Yeah. Whoa. Urukundo habamo byinshi, ibyiza n'ibibi. Yeah. Nzahora iruhande rwawe, nzaguha urukundo nyarwo, mwiza wanjye, sinzagutererana. Nzahora iruhande rwawe, nzaguha urukundo nyarwo, mwiza wanjye, sinzagutererana. Temere mukunzi, njyewe ndagukunda. Haba kubwira byinshi ngo njyewe sinkukunda, nirirwa mu buhanzi ngo nshaka kurya abana, bima amatwi nsange huze nkuteteshe, ayo magambo yabo uyace ku ruhande, nzakuri Ibitekerezo byacu, nabo bafite ibyo batuzaniye. Abantu benshi ndabizi ntabwo mwari mubizi, ni ubwa mbere mugiye kubyumva. Ndabizi ko mutazi neza uyu Alliah Cool aho akomoka. Abenshi muzi yuko Alliah Cool yavukiye mu Rwanda, ari umunyarwandakazi, ariko burya Alliah Cool ni umukongomani, avuka muri Kongo i Masisi. Uyu mumama w'umutima mwiza, nk'uko bigaragara hano muri kamera, uyu mumama yagiye iwabo i Masisi, ahakorera igikorwa cy'ubutwari, igikorwa cy'ubugabo. N'ubwo ari umumama, ni igikorwa n'abagabo abagishobora n'imbarwa. Nyuma y'uko muri Kongo haba hari imirwano ikomeye cyane, intambara ari intambara, isasu ku isasu, ariko muri aka kanya hari igice kimeze nk'aho kirimo amahoro muri Kongo. Aho bita i Masisi, ubu Alliah Cool tuvugana niho aherereye. Yafashe imodoka nini rwose, nini, izi bita amafuso cyangwa se hoho, ayuzuza ikintu bita ikiribwa, ayuzuza ikintu bita ibinyobwa, ashyiramo ikintu bita matera, ashyira abantu b'i Masisi muri Kongo. Aba babyeyi bari hano imbere yanjye na Nyirabikeri akaba ari mama wacu, ni murumuna wa mama Mukarugina, ngo niryo muzi cyane. Urumva rero hano ni ahantu hamba ku mutima cyane cyane ko famille ya mama wanjye ari famille yagiye ituba hafi mu buzima, ni ukuvuga ngo iri hafi yacu cyane cyane cyane. Rero igihe ibintu byose byabaga hano, haba babyara banjye ba Nkuru Nziza, ba Cunda, benshi, ababyara banjye benshi bari hano. Ni ukuvuga ngo umutima wanjye aho waba uri hose, icyo naba ndi gukora cyose, ibyiza naba ndimo, uko byaba bimeze kose, umutima wanjye uba ahangaha, mbana namwe, namwe mwese muri abavandimwe banjye. Ni ukuri ndabakunda birenze uko nkunda abandi bantu b'ahandi hantu. Rero ndasaba umuntu wese fuka muhinge, mukore, nta muntu uzadusuzugura dufite akantu ku mufuka, sibyo? Murakoze, mvuze navuga byinshi ariko ndabakunda, nabazaniye bike ariko nzabahora hafi, nta na rimwe muzigera mumbura pe. Mbonereho nsabe ibyamamare rwose, ibyamamare, nubwo buriya waba uri icyamamare n'umutima wo gufasha ubukenewe. Uyu Alliah Cool mukuriye salute Alliah Cool ku mutima mwiza wagize wo gufasha abavandimwe. Murabizi nk'ibisanzwe ni buri munsi hano kuri Serious TV Radio Show. Bye bye, naho ubutaha buri munsi tuba turi kumwe hano kuri Serious TV Radio Show. Njye nari Wickress, ambasaderi w'aba diaspora. Niba nta mutima mubi, nta mutima w'ubugugu, kora subscribe, share, like, commentaire, tujye twibanira hano kuri Serious TV Radio Show. Okay.